Abashuhuje muravugana kandi murabona ko mwese muri kumwe hano na Mr Venuste hamwe n'abandi bose muri kumwe. Twateranye n'umusirimu cyane yitwa Dia. Dia, wiriwe neza? Umeze ute se? Meze neza cyane. Muri comment nabonye baguteraho comment ngo urakunzwe cyane. Ah, nibyo. Ese wowe abafana bawe bavuga iki? Abafana banjye ndabakunda cyane cyane. Okay, hano hari undi turi kumwe kandi nawe reka tumubaze. Umeze neza? Meze neza cyane. Amakuru y'iminsi se? Cyane meza pe, ndashima. Ah, Imana. Muri comment abantu numvise barimo kumbaza ibintu byinshi, bamwe baranampamagaye barambwira ngo uriya mugore ubanza yagira ubugome bukabije. Ese no mu buzima busanzwe uri umugome bigeze hariya? Oya, mu buzima busanzwe ndi umwana mwiza cyane. Ese nk'abantu bakubona wirukana abantu, ukubita umugabo, umuha uburozi, ubu babyumva gute? Nyine baba babona ndi umugome, ariko ndi umwana mwiza cyane. Ese cyari igitekerezo cyawe cyangwa zari inzozi zawe kuza muri sinema nyarwanda? Narabikundaga cyane, nakundaga ibintu bita filimi ku rwego rwo hejuru, mbona inzozi zanjye zirasohoye, mbaye umukinnyi wa filimi. So turi kumwe na Abdul Karim. Biriwe neza nawe she? Baherutse kumbwira ngo wagiye impaka ariko. Uko babivuga se, ibyo bavuga biga si uko babiri, ariko ukuri ni Ah, ukuri niko. Hanyuma Abdul Karim, hari ukuntu ujya ubigenza nka kwemera cyane. Ejo ndi wakinnye uri Zamu. Ese Zamu, uyu munsi niko tuzajya tukwita, tukwiteme? Aha wapi, ngewe nyine amazina yanjye banyita Abdul Hakimu. Ntabwo ndi Zamu, ririya ni izina ry'akazi bitewe na role mba nahawe. Kuko ibintu biba bisaba ko umuntu yisanisha na role afite cyangwa se icyo ari gukina. Ah, Abdul Karim, hari ukuntu iyo ukiri umusore uri umujyambere cyangwa se uri umwana urimo kuzamuka cyane, talent yawe bakwirukanka inyuma. Ese hari ikintu wabwira abantu bose baraba bakujoininze bakureba? Ah, icyo nababwira cyo, abo banshaka asa bankurikira bansanga ku Nyenyeri Zacu TV kuri YouTube, kuri TikTok bakansanga kuri Abdul Hakimu, bakasearchinga abantu bambona aho ngaho bose, wanshaka yanyandikira akambona. Abdul Karim, hari umuntu uherutse kumbwira ngo ugira isoni cyane. Reka icyo kintu nzakikubaza, ngo yaguteye umutomo umwita uhunga, ariko nzakikubaza. Reka tubaze kandi Miss wacu turimo kureba hano, namwe muramubona ukuntu ateye. Ah, reka twibwire we, ntabwo nibuka ukuntu yitwa. Amazina ni Isimbi. Ah, Isimbi. So Isimbi, nawe uri mu Nyenyeri Zacu TV? Cyane, ndi umukinnyi ukinamo. Yego. Ah, Isimbi, hari umuntu uherutse kumbwira ngo yagusohokanye ahantu wasinze, birangira gutaha bikunaniye. Byari ukuri? Oya, uko nguko nyine ni amagambo y'abantu. Ntabwo njya nsinda, njye ndi umurokore. Ya, wenda example, umuntu agufashe, ufashe chéri wawe ari kumwe n'undi muntu, wabigenza ute? Indobo ya danger ni kuyimutera. Nicyo kintu wamwitura. Okay, reka tubaze kandi uyu musirimu wacu dusanganywe, reka twibwire rwose mabuja. Amazina ni Uwineza Anita. Ah, Uwineza Anita. Uwineza Anita, abantu bose bushize bwo nabonye bagukurikiza amaso. Ese wowe wa nyawe uri wa wundi? Oya, njyewe nyawe ntabwo ndi umugore, bayitawe. Ndi umukobwa bisanzwe. Ese kugaragara nk'umugore? Oya, ahubwo abantu batambutse igihe, reka baze bashake. Ariko ubanza uvuze ngo iki? Abantu bari butambuke reka. Abantu bari bwerekwe. Abantu bari bwerekwe. Banyandikire, bace muri comment. Rwose nawe rero hari ukuntu urimo kuvanga. Rwose uhise ushaka gushaka aka kanya se? So ntabwo mbishaka aka kanya, ariko uwo mushaka gushakana, mushaka n'ibyo muzashakana mufite. Ariko reka tuganire by'ukuri, abantu bose bakureba bamfashe na bose bahari. Anita arakuze, ikigaragara afite nka 45 afite Anita, si byo? Oh, so njye mfite 72, babwiye ni mikeya. Sha, so iwacu nyine ni uko byagenze, usibye ko ndi n'imfura mu rugo mu bakobwa. By the way, ntabwo ari ngombwa ngo nirukanke cyane, kuko iwacu bamakeya cyane, iz'umugabo ntabwo zikeneye cyane. Hanyuma reka tubaze Diya. Mu kanya yarimo anyongorera ikintu gikomeye, mu kanya yarimo ambwira ngo hari umuntu, hari umutipe baherutse kuryamana. Diya, byagenze gute? Ibyo bintu ntabwo ari byo, urambeshye. Okay, reka duhamagare abantu bose batureba. Abdulkarimu, namwe mwese ndabashimiye. Ari Mr Venuste, ariko tuba tubiye ku Nyenyeri Zacu TV. Murakaza neza muzindutse. Hari ikindi mubabwira? Turabakunda abakunzi bacu, nicyo kintu twababwira. Mutwandikire muri comment, mutubwire nimba turi kubigenza neza, mudusobanure ibyo tudakora neza, mutwandikire mutubwire, kandi turabakunda cyane. Ah, reka twese tubasezere, turabakunda mwese, mubapepere. Bye bye. This all or nothing really got